ariko bikemurwa n'Imana yacu. Haleluya. Ngo ni Imana ije kukuburanira. Haleluya. Imana ije kutuburanira. Imana ije kutuburanira. Muri aya masengesho ije kutuburanira. Imana ihumugisha Bishop kubera atekereje amasengesho. Tuje twazamutse umusozi, tuje kurimbura za karande, tuje gusenya bya bindi bihagarara imbere yacu n'imisozi. Uwiteka yabwiye Zerubabeli, muramubwira ngo uyane Zerubabeli, mubwira ngo uwo musozi ngo wiyita iki imbere ya Zerubabeli. Haleluya. Ibyo biriyita iki imbere yacu? Biriyita iki? Umusozi w'ubukene, umusozi w'ubushomeri. Haleluya. Ibyo biriyita iki imbere yacu? Uwiteka abwira ngo Zerubabeli, uwo musozi wiyita iki imbere yawe? Haleluya. Mana yacu ishimwe kandi Mana yacu itugirire neza. Haleluya. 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 Mana yacu ishimwe kandi Mana yacu itugirire neza. Ituburanire. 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 Uyu munsi urubanza rwawe ruzanira Uwiteka. Haleluya. Urubanza rwawe ruzanira Uwiteka. Nta wundi warukemura, nta wundi wakugirira neza, nta wundi wakuruhura uwo mutwaro, nta wundi wagutabara. Haleluya. Nta wundi wagutabara. Urarushye, turarushye, turi kumva impuha hirya nyinshi, impuha zabaye nyinshi, ibibazo byabaye byinshi. Ninde wadukemurira ibibazo? Ninde watuburanira? Haleluya. Ninde watuburanira atari Uwiteka? Yesu nashimwe. Uwiteka niwe tugomba kuzanira ibibazo byacu, niwe tugomba kuzanira ibyacu. Ibyo byigize imbuto, ibyo byanze kuva imbere yacu, Uwiteka akatuburanira, akaza akatuburanira. Haleluya. Kuko n'abana b'abantu, iyo umuntu afite urubanza, aburana n'undi mugenzi we, bafite ibyo bapfa cyangwa bafite ibyo baburana, bagenda mu rukiko bagatwara ibirego byabo kugira ngo baburane, bakabaha itariki yo kuburana. Igihe kigeze barababwira ngo nimuze muburane, ariko burya nubwo ababurana ari babiri, umwe aba yigiza nkana, haba hari n'umwe uri butsinde. Haleluya. Haba hari n'umwe uri butsinde. Yesu nashimwe. Umuntu agafata umwavoka we, ugashaka umwavoka wawe kugira ngo ajye kukuburanira, ukamuha miliyoni, ukamuha amafaranga yawe, uba umwizeye yuko urwo rubanza umuhaye cyangwa icyo kirego umuhaye yuko azabasha kugira ngo kukiburana akagitsinda. Haleluya. Niba twizera abana b'abantu, tukabizera, tukizera yuko batuburanira, tukabasha gutsinda, tukabasha kugarurirwa ibyacu byanyazwe, kubera ko Imana yacu itatuburanira. Kandi Imana yacu igiye mu rubanza, iyo Imana igiye mu rubanza irarutsinda. Imana yacu ntabwo ijya itsindwa, Imana yacu ntabwo ijya inanirwa, nirubasha. Haleluya. Yitwa ishobora byose. Haleluya. Ibyananiye abana b'abantu irabishoboye. Haleluya. Jambo ry'Imana ngo ntakinanira Imana, umwana w'umuntu byamunanira, ariko Uwiteka nta kijya kimunanira. Haleluya. Haleluya. Imana yacu niyo tuzaniye urubanza, Imana yacu niyo tuje kubwira bya bindi by'itorero, bya bindi tubona twaburiye igisubizo. Nta handi, nta hangaha tubivugira, ni ku musozi w'Imana, ni ku musozi wera, ahangaha muri Hope in Jesus Church. Haleluya. Imana tuje kubwira ibyacu, kandi tuba twiteguye kuri uyu mukuru. Haleluya. Haleluya. Mana si rimwe cyangwa si kabiri, nabonye ineza yawe, nabonye ineza. Mana si rimwe cyangwa si kabiri, nabonye ineza yawe, si kabiri, nabonye ineza. Mana si rimwe cyangwa si kabiri, nabonye ineza yawe, si kabiri, nabonye ineza. Mana si rimwe cyangwa si kabiri, nabonye ineza yawe.
haleluya. Hari ibyo twagiye tubona Imana iturwanirira nk'uko twasomye ngo Dawidi ngo tukiri Imana imurwanirire, natwe hari ibyo Imana twagiye tubona iturwanirira. Imana yagiye iturwanirira intambara nyinshi, hari izo yarwaniriye ku giti cyanjye kandi nawe hari izo yakurwaniriye, haleluya. Urabibonye wabirebesheje amaso yawe, haleluya. Imana yarakurwaniriye, Imana yakugiriye neza, intambara zabaye nyinshi yakurwanirira, haleluya. Imana ikwitaho ikugirira neza, erega ntabwo ari wowe wabikoze, na cya gihe wabonaga bikomeye, na cya gihe wabonaga nta nzira, na cya gihe wabonaga binaniranye, ni Imana yabikoze, haleluya. Ni Imana yabikoze, ni Imana yagutabaye, ni Imana yaje, haleluya. Iza buryo ubona biratunganye, iza buryo ubona birakemutse, haleluya. Byose rimwe cyangwa se kabiri twabonye neza y'Imana, haleluya. Si rimwe cyangwa se kabiri twagiye tubona Imana ikora ibikomeye, haleluya. Yesu nashimwe. Imana iturwanirira intambara zikomeye, Imana ikakurwanirira, Imana ikaza ikakubwira ngo mwana wanjye muri iyi mpanuka, haleluya. Ukibaza ngo Mana isi wagenze impanuka ryari? Ariko Imana yarakurinze, urarwaye irakurinda, urakira, wageze kure, bagusohoye mu nzu ubonye Imana, haleluya. Si rimwe cyangwa se kabiri twabonye neza y'Imana. Na n'ubu rero nizeye niba ntashidikanya aya masengesho turayakura muri gitangaza, haleluya. Turayakura muri gitangaza, haleluya. Iri jambo ryawe kuwa kabiri ku cyumweru nicaye aha ngaha numva ijwi rirambwiye, numva ijwi icyanditswe kiraje, numva Imana irabibwiye, ntabwo nari mbizi ko ndi bubwirize, ntabyo nari nzi. Imana yasinze hano iransanga ku ntebe nari nicaye, numva irabwiye ibi byanditswe uko bikurikirana ari bitatu, niyo yabimpaye. Ndangije nicaye harambaza Imana ngo ibi byanditswe bibereye iki, ni kubera iki? Ariko iryo joro nari naraye ndose njyana ngo ndota ndi kubwiriza, ndavuga ngo iyo Imana yabiyeretse bigiye biraba, haleluya. Si rimwe cyangwa se kabiri, hari impamvu Imana ije kutuburanira, ije kutuburanira, ije kutuburanira, haleluya. Ije kutuburanira, ije kutuburanira kuko nta watuburanira, haleluya. Nta watuburanira, nta n'umwe. Kandi Imana iyo yicaye mu bibazo byawe ngo iyo yakinguye ngo ntawe ubasha gukinga, kandi ngo iyo yakinze ngo nta n'ubasha gukinga, haleluya, haleluya. Iyo wavuze yego, uvuze yego, ntawe ushobora kuvuga oya, haleluya. Iyo yavuze yego ntawe ushobora kuvuga ngo oya, nawe nta n'umwe. Iyo yavuze yego ntawe ushobora kuvuga ngo hoya. Iyo Imana ije kugutabara ntabwo ushobora kugisha inama umwana w'umuntu, ntabwo izagisha umushumba inama, ntabwo izagisha revera inama, haleluya. Imana nitegura kugutabara izaza ije kugutabara kuko yitwa rubasha, haleluya, haleluya. Imana ije kudutabara, Imana ije kutugirira neza, tugiye kubona ineza y'Imana. Twasomye irindi jambo rya nyuma, twarisomye muri Timoteyo wa kabiri. Twasomye ijambo rivuga ngo Pawulo uyandikira Timoteyo ngo aramubwira ngo Timoteyo we, ngo ugire umwete wo kuza aho ndi, ngo ugire umwete wo kumusanga, ngo ugire umwete ngo wo kuza, ngo ugire umwete wo kuza ngo imbeho itaraza. Aramubwira ati ngo mwiburana ryanjye rya mbere ngo nta muntu n'umwe twari turi kumwe, ngo mwiburana ryanjye rya mbere ngo ntawe twari turi kumwe habe, ngo ntawe twari turi kumwe, ngo abantu bose ngo barampanye, barigendera, barasiga, baragiye ndababura,
rya mbere. Haleluya, haleluya. Umwiburana ryanjye rya mbere. Yesu nashima. Ndagusaba kwizera Imana. Nta wundi wamuhagarikira. Na Pawulo baramutaye, baramuhana, baragenda, baramusiga. Ariko ngo umwiburana ryanjye rya mbere, ngo Yesu yarampagarikiye, ngo Yesu yari ari kumwe nanjye, ngo Yesu yarampagarikiye abana nanjye. Haleluya. Yarashyigikiye, murambwira ngo witinya, ngo nzakurinda, nzabana nawe. Haleluya. Ngo mukizini, bakaba kihari. Haleluya. Ese wowe ibyagutonomeye byari bingahe? Haleluya. Mwiburana ryawe rya mbere, mwiburana ryawe rya mbere, Uwiteka yabanye nanjye. Mwiburana ryanjye rya mbere, Uwiteka yarashyigikiye. Aho nabonaga abantu bagiye, Uwiteka yabanye nanjye, Uwiteka yangiriye neza, Uwiteka yarampumurije. Haleluya. Yo tujya twumva ibihumuriza biturutse ku Uwiteka. Uwiteka akaduhumuriza twihebye, agahinda ari agahinda. Ariko Pawulo yabonye Imana. Nawe ndakwifuriza kubona Imana. Ni kaga aho abantu bagutaye, ni kaga aho wari wizeye bagutereranye bakagenda, bakagusiga wenyine, bakaguta. Ariko Uwiteka akaza akabana nawe, Uwiteka akaza akagushyigikira, Uwiteka akaza akaguhumuriza, Uwiteka akaza akakubwira ngo mwana wanjye ndi kumwe nawe, nzakugirira neza. Haleluya. Yo haleluya. Mana yacu ishimwe kandi Mana yacu tugirire neza. Haleluya. Iri jambo Uwiteka yararimaye hariya numva ndafashijwe, ndi kurisoma mu rugo numva ndafashijwe. Nibuka ukuntu Uwiteka yankuraniye, nibuka ukuntu Uwiteka yabanye nanjye, mbona imirimo y'intare yanyisabiye. Haleluya. Iby'impagurikiye ari byinshi, ndavuga ngo Uwiteka we, ushime yuko ujya utuburira, ushime yuko ujya utubera aho ababyeyi batari, ushime yuko ujya utubera aho abavandimwe batari, ushime yuko ujya utubera aho abashumba bacu tuba tutari kumwe, ushime Mwana yuko ujya uhagararana natwe abantu badusize bakagenda. Mana yacu ishimwe, reka tuzabone Uwiteka icyubahiro. Unabana nawe. Haleluya. Nagushyigikiye, nakugiriye neza. Mwiburana rya mbere, ibuka aho Uwiteka yagiye akuburanira, ibuka aho Uwiteka yagiye kurwanirira, ubona nta nzira. Ku cyumweru hari umukozi w'Imana twari turi kumwe turi kuganira, nari mvuye hano mu materaniro, arambwira ati ngo humura, ngo ntabwo Imana ishobora kugutabara, ngo Imana iri kukuremera ubuhamya, ngo Imana iri kukuremera ubuhamya bufite ibihamya. Haleluya. Ngo Imana itinze umuntu kugira ngo imuhe ubuhamya bufite ibihamya, ibintu uzabwira abantu, ugahumuriza abantu, ukababwira abantu bagakomera, abantu bakavuga ngo Uwiteka koko yarakoze. Haleluya. Uwiteka umunsi umwe nanyemerera, igihe nikigera nzatanga ubuhamya. Nabonye Imana. Mwiburana ryanjye rya mbere nabonye Imana, nanjye narayibonye. Nawe warayibonye, natwe itorero twarayibonye. Haleluya. Twabonye Imana igira neza, twabonye Imana iturengera, twabonye Imana idutabara. Haleluya. Mana yacu ishimwe kandi Mana yacu tugirire neza. Ndakure mu mutima. Haleluya. Ndakure mu mutima, ndakure mu mutima, ndakure mu mutima, kugira ngo wumve ko Uwiteka ari kumwe nawe, Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Umubisha wawe ninde? Ni iki gutera ubwoba? Ese n'izi mpuha turi kumva? Ese n'ibyo turebesha amaso yacu tukabona nta nzira, tukabona nta gisubizo? Wareba ipfa ukabona Imana urayibuze. Nayo yarabivuze ngo nigire iburyo, ngo ngende ibumoso nkayibura, ngo nagere iburyo nkayibura. Haleluya. Hari igihe Imana ikwihisha, ariko si uko Imana yakuretse, si uko Imana yakwibagiwe. Haleluya. Ariko isaha yayo nigera, Imana izagutabara, bose babireba ku mugaragaro. Haleluya. Komera, shikama,
wihangayika, witerwa ubwoba n'ibyo uri kubona. Hagarara ku cyo wavuganye n'Imana. Haleluya! Hagarara ku cyo wabwiwe n'Imana. Hari icyo mwavuganye n'Imana ngo Yesuwa ukarabaraza abwira Yesuwa, umva ngo hari icyo navuganye n'Uwiteka ngo tuyikate shimba muneya. Hari icyo twavuganye n'Imana. Haleluya! Hari icyo twavuganye n'Imana. N'ubu hari icyo wavuganye n'Imana yawe. N'Imana ishaka kukuburanira kandi wumve ngo Imana ubwo igiye gufata dosiye yawe igiye kuyifata kandi niyifata ntawe uzayikura mu ntoki z'Imana. Nawe Imana izakuburanira kandi izabirebesha amaso. Haleluya! Haleluya! Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu itugirire neza. Dukomere umutima, ihangane, tegereza Imana, wirambirwa, wigira ubwoba. Imana iri mu ruhande rwawe. Imana irakwegereye kurusha uko imyenda yawe ikwegereye. Haleluya! Imana yacu iratwegereye kurusha uko imyenda yacu. Umva, Imana yacu iratwegereye. Haleluya! Iratwegereye kurusha uko imyenda yacu twambaye itwegereye. Imana iri kumwe nawe, iri muri wowe imbere. Yibwire, wigira ubwoba. Yibwire na papa wawe nk'umwana uteteye imbere y'umubyeyi. Haleluya! Tetera imbere ya papa, yibwire, umbwire ngo papa, ndabona bimeze bitya, ndabona bimeze gutya, ariko Uwiteka twabwira, girira neza. Haleluya! Twabonye Imana. Hari igihe kimwe tuzatanga umuhamya tukavuga Imana yadukuye, tukavuga kugira neza kw'Imana, tukavuga gukora kw'Imana. Haleluya! kandi nawe warayibonye, wagiye ubona ibimenyetso byinshi, wagiye ubona Imana ikugirira neza, wagiye ubona Imana ikurengera. Imana yarakwishyuriye minervari, Imana ikugirira neza. Haleluya! Imana irakurengera. Yesu ushimwe kandi wawe icyubahiro. Ariko mu iburana ryanjye rya mbere nta muntu twari kumwe, ntawe ngo ariko ngo nari ndi kumwe n'Uwiteka. Ndakwifuriza kugumana n'Imana, ndakwifuriza kugumana na Yesu iruhande rwawe. Reka Yesu uri iruhande rwawe, we kuganira umwana w'umuntu, we kugenda usakuza mu kigeragezo ubwira runaka, waganiriye runaka, ahubwo byihererane. Jya ufata umwanya wihere maze usenge, kandi yibwire byose ku murongo bigoye. Imana irakunda ntabwo yamuhana. Jya ufata umwanya maze wihere maze usenge, umuntu wese akamenya yuko iwawe byacitse. Muri iyi minsi hari ikintu Imana yanyigishije kwatura neza. Mbere kera nari cyangwa mu bihe byatambutse nanjye navugaga ngo ntibigenda, nta kigenda, biracitse. Ariko maze kumenya imbaraga ziri mu kwatura, Imana ibwira Yeremiya, yaramubwiye ngo Yeremiya wowe ngo uhabure kuba umuhanuzi w'amahanga. Si ukuvuga ngo natwe turi abahanuzi b'ubuzima bwacu, turi abahanuzi bumva b'imiryango yacu, turi abahanuzi bagomba guhanurira itorero ryacu, tukatura ibyiza mu buzima bwacu, tukavuga ibyiza mu buzima bwacu, tukavuguruza amagambo mabi batuvuzeho ku izina rya Yesu. Haleluya! Iyo mubwira ngo ndaguhaye ubushobozi kugira ngo usenge, urandure, urimbure, kandi nurangiza kubirimbura
idacika, idasaba Imana imbabazi, itamenya ako kanya akoze icyaha kubwira umwana we babarira niyo aturiyeho nabi. Haleluya. Tumenye kwatura uko Imana ije kutuburanira. Vuguruza amagambo mabi bakuvuzeho, vuguruza amagambo mabi, vuguruza ibyo bakuvuzeho byose, ubivuguruze mu izina rya Yesu. Haleluya. Niba baravuze ngo ndashoboje, niba baravuze ko bakuvuzeho amagambo mabi, nawe ubwawe wakwivuguruza ukabavuguruza ayo magambo mabi bakuvuzeho. Imana itugirire neza, Imana iduhane umugisha. Nakubwiraga ngo Imana ije kukuburanira, ije kuburana ibyawe wanyazwe, ije kuburana urugo rwawe, ije kuburana bizinesi yawe, ije kuburana urushako rwawe, ije kuburana bya bindi byose wabwiye Imana, ije kukuburanira, ije kukugirira neza. Haleluya. Reka duhaguruke dusenge Imana. Tugiye gusenga, tugiye gusenga. Haleluya. Tugiye gusenga. Ndakwifuriza ko Imana nawe yakuburanira. Yibwire byose ibyo utekereza mu mutima wawe, uyibwire bya bindi nyine, bya bindi wanditse ku rupapuro, bya bindi wazanye ku gakarine kawe, bya bindi biri ku nkingi y'umutima wawe, ugende umubwire Uwiteka. Umubwire uyu munsi wa kabiri, umubwire ngo batwigishe ijambo rivuga ngo Imana ije kutuburanira ibyacu, Imana ikuburanire, Imana ikurwanirire, Imana ifate ibyawe, iby'inzige zajyanye, ibyo za kamutu zajyanye, Imana ibikugarurire, Imana ibizane, ibikure mu maboko y'abanzi bawe, ibikuzanire ari bizima. Haleluya. Reka twakire umushumba wacu, Imana ibahe umugisha.